Kera nari nzi ko barya inyama. Ibintu byubaka umubiri ari harimo n'inyama. Nari nzi ko iyo abantu bariye nk'inyama, inyama zigenda zijya ku mpande nyine, zigafata nko mu nda, zigafata mu mbavu, zikagenda ziyomeka umuntu akubaka umubiri we bimeze gutyo. Niko nari mbizi. Siko n'ibisho uvuga. Tujye, yes, ni dish. Ni dish. Ni mu bwoko, si iyo tuvuze ngo ni dish runaka, ni mu bwoko bw'ikintu runaka. Ni bwoko. Tugiye ubundi iyo ugiye guteka mu gikoni uri umushefu, ugomba kumakinga sure ko ibiryo byawe birimo groupe eshatu, urumva, z'ibyo kurya nyine. Hari Ibice groupe bitatu. eshatu, ibice bitatu. Habamo aliment énergétique, bamwe bazi ibyo bintu by'igifaransa, aliment protecteur na constructeur, sibyo? Donc ibyubaka umubiri, ibirinda ndetse ni ibyubaka umubiri, ibirinda ibitera imbaraga, n'ibyongera vitamine intungamubiri. Ibyongera Ibyubaka umubiri, ibirinda indwara n'ibitera imbaraga. Ibitera imbaraga. Noneho noneho ngo repas igomba kuba yuzuye. Yes, repas yawe bigomba kuba irimo ibyo bice bitatu. Amakaroni, amakaroni. Noneho aya makaroni muri za groupe zacu ko ari eshatu, urumva, aliment énergétique yani twayabona nko muri énergétique kuko yaba Ubwo ni genre y'umuceri. Umuceri, kawunga, ibijumba, ibinyampeke mbese. Amateke, ibifite starches n'amafufu. Umuntu aramba. Akomera. Agira imbaraga. Akomera. Zaka uri kuwa kera ukuntu bafataga umutsima w'amasaka, ibintu nk'ibyo. Abantu benshi basigaye birira ubugari. Abantu ba kera babaga bakomeye, akarya umutsima, akagenda agahinga ikivi cyose kikagera. Aya makaroni rero kumva yari muri ubwo bwoko. Noneho inkoko hano, inkoko iri muri Byubaka umubiri. Byubaka umubiri. Wumvishe? Kera nari nzi ko barya inyama. Ibintu byubaka umubiri ari harimo n'inyama. Nari nzi ko iyo abantu bariye nk'inyama, inyama zigenda zijya ku mpande nyine, zigafata nko mu nda, zigafata mu mbavu, zikagenda ziyomeka umuntu akubaka umubiri we bimeze gutyo. Niko nari mbizi. Hari utuntu umuntu yajya yimagina kera nyine, wakumva nk'umuntu na radiyo ivuga ukagira ngo umuntu Bari imbere muri radiyo. Hari abazisaturaga. Urebye iriya ngo nk'iyo bari kwerekana ngo appareil circulatoire se, cyangwa nk'iyo bakwereka ngo estomac, mu nda, uko Digestif. Digestif ishobora gufata igifu kigasya ibintu, les déchets zikagira aho zigana na vitamine zigakomeza mu mubiri, nta hantu bihurira nyine. Njye nari nzi ko umuntu ariye inyama zigenda Nyine ziba mpaka igenda akuze nyine. Uko wayiriye ikagenda ikiyomeka nyine. Umubiri uba umeze nk'imashini, ugenda ukuramo nutrient content. Ubwe iki ni ikiro. Urumva, kino ntabwo kiri munsi y'ikiro, kiri munsi y'ikiro, kiri munsi y'ikiro. Dore ntabwo yaba ari irobo. Irobo yaba ari nkeya. Iri hagati no hagati. Aha, kuko inyama zacu tuba zifite noneho Ibirinda indwara. Donc imboga. Wumvishe, imboga hano rero turaba dufite eh? Harimo seleri. Ushobora gufata aho namwe Harimo mukareba isereri zimwe dusanganye hariya munsi, Zisanzwe. wakwihingira no mu rugo. Ni ibintu barega biba bisanzwe dufite. Birinda iseru, si byose, za ndwara zo Urumva? gufuta, ibintu nk'ibyo. Pepper mu cyongereza. Abantu bajya bagira indwara z'ibikoroto. Urumva? Utu tuntu zose tubirinda. Puwavuro rero urukundo turazifashisha, noneho ay, Turaza kubitegura nyuma. N'ibitunguru byose ubundi ni imboga. Nabyo bibarirwa n'inyanya, byose bibarirwa muri classe y'imboga, sibyo? Ibi rero nibyo tugiye turaba dufite. Ubundi tugiye guteka amakaroni Mu nkoko. Uburyo amakaroni wayavanga n'inkoko, ugashyiramo n'agasosi. Yummy. Ni ibiryo tutangiriye kuri zero.